Haro sheri, wari kwankereje, uzi ukuntu nagutegereje, wari ndacyagize, ndacyahagaraye kuri wa murima wakanziga handi kubita hariya, niho ndi hasanze tuwamamaze nk'isaha waruntu. Neza uje uramenya yuko ukoranaga n'abantu b'abasitari. Niba mvuze uruntu, ntabwo uba uri uruntu. Ni uko nyiri urukobwa rwiza rubyibushe rumeze neza. Ese ibyo ngibyo ni ikibazo? Ngo banguka, banguka, nta kibazo. Ntutinde, jya wuvuza imbere imbere. Wow, chéri, bite? Oh my God, chéri, buretse kumpobera. What? Wow, la la. Kubera cyane. Umeze ute? Chéri, umeze ute? Neza. Ko wabaye mwiza. Wabaye igituku, wagira ngo uri umuhinja. Reba, reba imisatsi ni iyahe, bayitaga ngo iki? Ah, bize ko ntabireba. Mwese utu tuntu ushize ku ntoki utwo ni uduki? Ubwo akaze aka ni ibintu biri aho bisanzwe. Umeze ute? Shameze neza. Andi Ngo makuru? Ndende umeze neza pe. Neza bamaze Umeze kuvuga neza? Ntabwo mu Bwongereza ko bavuga avanye neza. Ego. Ariko rero chéri na Hasigaye amaherena, none usigaje kuyiramba. Ariko n'ejo bundi ndajya kwifunguza. Mbese tuvuga yuko ari njyewe utumye imera gutya, ariko twari ameze nk'ihene ukuntu umaze guterera. Imeze nk'ihene se? Hajya mvuze ihene. Chéri nawe. Chéri nyine ntabwo ari ihene. Ariko nawe wari nabi. Akora niba mu akacyajya umenya yuko wambaraga nabi, nta nubwo nakarabaga hari ugikara, nubwo umaze Erega gusirimuka, waransimuye. Niyo mpamvu. Ngeze kuri gusirimuka wenyine, ngewe reba ibintu Ariko nsigaye nambara. nawe ntacyo ubaye. Oya, ntacyo ubaye. Umeze neza. Kandi nanjye ejo bundi hari ikoti ndatumiza iraruka umutipu yadoderaga hariya ruguru ku ishyamba. Okay. Nawe yazanira ngo rwose nayo namara kurya tuzajya turanasohokana, bakavuga ngo ni Ntiwumva? Aho ni neza. Umva aho jya. Ibi bintu uzi ko bikora abakobwa? Oya, erega abakunzi bishimye nta kintu batakora. Ako kantu. Umva, reka nkubwire, mumeze neza uyu munsi, ntabwo nari nzi ko zimeze gutya. Oya. None aka gapira kanditse Meze neza. Unywaga ikigage, chéri? Oya. Ndi kubona handitseho ngo engage. Oya. Hariho n'ibihe gikate wabibonye? Uzi ko n'igipende gisigaye kirananira. Ntese ibi ngibi nawe si icyapa cy'uko unywaga ibigage? Oya, ni gutya. Soma Ni aha ngaha ibintu maze maze ni ibintu biri aho guca. Rero ntibitera ibiri Yego, mu ntuza yewe se. mu kanwa. Oya. Ko mba naguha amafaranga ugiye unywe fanta, muri kunywa ibyo bintu by'ibiteri. Ko nayinyweye. Fanta se? Eh. Urenzaho n'ibivuye. Oya, ego. Nibyo bintu biri mu kanwa zinini. Noneho dore n'icyapa hano ngo engage, unywaga ibigage. Ibyo bintu ntuzongere Ibi kubibona. ni ibintu biri aho Kuko ubonye wese bisanzwe. ahita amenya yuko ugira gute, unywaga ibigage. Ntabwo nanywa ikigage. Mu buzima rero Ngo ntuzabimenya. naba Uzamenya ko nk'abakobwa ukundaga banyura hariya bafite ibisuti. Oya. Chéri, reka nkubwire. Eh. Ubwo dukundanaga nabwiye mu rugo yuko mfite umukunzi, ubimenye. Rero upanga itariki kwanza, nta nubwo ari nawe urayipanga, tariki 18 tuzaja mu rugo nje kukwerekana, nizere yuko ari njyewe rwose dukundana, njye hatazazaramo ibintu byo kuvuga ngo hari undi mukunzi ufite. Ubwo ni njyewe rwose nzahita ngira Ego ko ni wowe, ni wowe bita wenyine. Gutera inuza ibi gutyo gutyo. Uranshimisha. Uwo ni njyewe hari Cyane nkubura nzababara. Nkundaga kubibona kuri filime. Sure. Umukabona akantu umuntu Ego, have se utagwa. Ariko noneho nawe. Nawe uransekeje. Ningura ka taci, ningura taci umurabyo gutyo gutyo nyine, ku buryo umuntu ahita agira gutya, hengama hengama gutya. Ah, utamvuna, utamvuna. Ntabwo ndi kukuvuna. Oya, utamvuna. Si ibyo ngibyo, si iby'intuza. Ubu se none tuguye hasi? Ntabwo twagwa ngazi, uri kubona twagwa hehe? Ushobora kugwa nyama. Nta nubwo uzi no gutanga akinyuma na defu yawe rero nabonye. Ego ko mana. Biriya bintu waje Ibyo no se birimo? kubyiga, yaje no kubyiga nyine neza, biriya bintu wakoze Hari ishuri riri kwitoza neza, biriya bintu wowe ngo neza ngo nuko tutari akumenye yuko nubwo nari na twakiri mu gitari, umuntu yanakishura roje akaba nkagiye kugira gute. Ukora ibintu Nawe se wabona amafaranga? Mvugisha ukuri. Kuko abantu mutindi cyangwa mukene ukora ntayabona. Yewe, oya, ntabwo mvuze ko uri umutindi, ariko nanone Chéri, uransuzuguye. Wapi, oya. Ubu utagiye no kunseka. Oya, basi wirakara. No kuba icyo ushaka kundakaza. Oya, ntabwo nakurakaza, ntabwo nabikora. Neza, kuki udatanga akinyuma neza? Turabimenye neza. Umunsi nzaba nabaye iwawe by'ukuri, niho ubwo bizaba. Rero ibintu byo mu mashamba nanjye ngiye kubivamo. Uri tuje turavuga ngo tugiye, wenda tugiye kugura lodge, ukumva ninjye uzaje uragira ute, uzaje arayishura mu buryo tuwakora ibintu bigize gute bizima. Oya, aho ntabwo Ya bintu tuzumvikana. Niba rero utazi gutanga keya mu buriri, bizakwanga. Bizasaba ngo umanze wanjyana. Niba utazi gutanga ibikeya mu rugo, keya ugomba Ngaho umva ibintu utangiye. Ibyo ntangiye se uzi ko biriya byo biba bifasha urugo? Je? Ubimenye aho uzi Oya. ko uzaje uje kwenda iki kuharyama. Ubwo ni njyewe nawe, igihe bizakorwa wanjyanye n'abaye iwawe. None umpaga udashaka, none iyo uri kumpa ubaga uri guhikiye. Erega hariya waramfatiranyije. Ntabwo afatiranyije, kabiri kose. Nyose waramfatiranyije. Kabiri Ubwo kose. ukuntu Mba nagusindishije. Narangije no kuyihana, Imana yarambabariye. Ku buryo butakongera. Cyane, iryo kosa ntabwo naryongera. Ntuzongera no kuza utazanye udukingirizo. Ego ko ntabwo nabyongera. Uzi utatuzanye njye nawe. Ubwo ngubwo ngiye, urukumva, ngiye kuguherekeza, tugende turebe neza wa musore wari uri kubaza hariya ruguru. Hari imbabare ashaka kuma kugira ngo yubakire ingurube zanjye. Tugende, ubwo tuzijyanye duhite dutandukana. Nta kibazo. Ejo bundi, ubu ubushize, uvuriye akantu keza 100 Natasha nishimiye cyane. Ushimisha umukunzi wawe, ariko ni byiza nyine, ibya mbere cyane. Buriya mbonaga waranyeretse urukundo ntazabona ahandi, kandi buriya nanjye ni umukunzi wanjye. Iyo ndi kumwe nawe numvaga ntagenda, numvaga ari ibintu bidasanzwe. Sha, ni byiza nyine ukunda umuntu nawe agukunda, biba biri romantique. Chéri, kandi kabazo k'amatsiko, sibyo? Buriya nta wundi muchéri ugiraga ku ruhande wenda ngo ube udutendekaga? Umuchéri se? Wapi. Kuri kubitekereza. Oya, nta kibazo. Umuti twasanze ahari bizagenda. Ndetse sindi kukubwira yuko ntawe. Kumviza ukuri. Cyane. Njye njyenyine? Ni wowe wenyine. Mana we, oh my God. Chéri, ndagukunda. Nanjye ndagukunda cyane, ubona bitazoroha. Bigiye kuzambana ibibazo, nzabigenzane ari bombi, ari babiri. Ikibazo nta n'umwe mfitemo nkunda. Hano Nyagasani, ndabigenza neza. Mbese ubu Benjamin, se Benjamin mbona ari uwa fake ukuntu, sinzi nyine tu. Se Eric hano ntazi icyo gukora, biva mu mutwe byancanze pe. Se Benjamin ko wagiye kuzajya kunyerekana iwabo buriya, ewe sha, sinzi tu ukuntu bizagenda. Komera cyane, komera we Eric we. Umeze ute? Maze kuba urusore. Cyane. Ntabwo se wari wubaka? Zubaka ryari? Nyine ndi gusiza, nindangiza bazahita babumba amatafari. Yagiye umuntu ari kumbwira ngo ari gusiza, jyewe imeze gutya ya kadasiteri ihagaze. Oye, ndi kubona. Bitarumva ari nk'imbwa imbere yanjye, nyirakuru ni umugabo. Ntabwo ngututse, ariko Ariko umuntu agiye kugira ikirenge mu cyawe, ni ngombwa ngo Ubonye uri imbwa, mvuze ngo Ibyo ntujya urabigarura ntari ariko ntitse twatanu. Oya, abantu babura ibice tuzi. Tuvuye ko ndi kubona. Wapi, ubu nta nubwo nkiri ku rwego rwawe ngo ugiye kwerekana umukazana. Wenda kumwerekana. Abantu babu ngubu, reka nkwereke, uzi yuko najye mu kwezi gutaha kwa munani mfite ubukwe. Uzakoresha iki? Ubundi sinzashyingirwa se, nta mpita nubwo zitari zasohoka. None se man, Nyine nshaka kuzaja kuzaja ngo tube turashaka amakoti. Amakoti, by'amakoti man, nyine ubu ni ibintu umuntu agomba kubanza kwicisha mu nzira imwe bikambona kugira gute kujya mu yindi. Ugomba kwerekana umukazana bakamushima uwo munsi, nibamara kumushima rero ubwo, ariko ntabwo bazamwanga umwana. Ko rero buriya reka Uwo ni nkubwire. Mama yambwiye ko umukazana ufite amabuno manini nkayo Oya, oya. ngo azamweme. Ariko mwana wanjye, chéri wanjye agiraga amabuno. Waru nibyo zi. Chéri wanjye agiraga amabuno. Si wivugisha ngo nta bakunda abakobwa bafite amabuno. Aya, Uragaragaye. Urukundo ni impumyi, buriya njye naramubonye. Ubwo warahumba. Naramubonye cyane, mba mbafotse. Nangaga ibikorwa bisa nk'abahinde, none ubu ngubu urwo nkoreraga nawe uzi ukuntu ari urutuku. Nanjye jewe cyagiye tuciga nko mu wa kane. Nko mu wa kane, tuzi ko nakubwiraga, uri kumva, tuzi ko nakubwiraga ngo ntabwo nakunda abantu b'inzobe. Shimira ngo wagira Aya, man, urazana ibintu. Hano hari wagira buriya harimo inda buriya. Urazana ibintu. Kunshimisha ibiti. None uri umuntu w'umugabo, uravuga ngo Uko nshimisha ibiti. None Ngo nuke ndazinyishe. None ariko Buriya rero nkundaga yuko iyo twahuye njye nawe turasekaga. Kugira ngo utajura namenyera n'ubundi. Kugira uko unshimisha ibiti. Zongera umbwire ngo mwishime. Ni ukuri. Noneho mu gitondo nabyutse nsanga ibijyanye byandumaguye, yewe sha. Umva mbaye mwana, nari ndi kwihuta ahantu nigiriye. Agiye. Ndagiye. Duherukana ryari ko ugira uko uvuga ngo uragiye aka kanya? Ntabwo duherukana, ariko nyine niyo umuntu afite akagahunda, niyo umuntu afite akagahunda, ndagiye. Chéri, komera. Chéri bite? Chéri yewe nawe. Oya, reka ibyo bintu. Mikino zirasiga nawe. Chéri. Mwese ko muri hano muziranye neza? Ibya chéri na Jojoba, uyu ni umujama wanjye, ni inshuti yanjye. Nta kibazo. Uyu ni jama wanjye. Biragutunga. Umutipe ni Eric, uramuzi? Uyu muraziranye? Uyu nguyu amaze iminsi mike avuye mu Bushinwa, yari yagiye kwiga ibintu bijanye no gusiramu, yize ibintu Nizi by'ubuganga. Ibintu by'ubuganga. Noneho njyewe Ubuganga. nirirwaga ndi gukora ikiyede. Aya, wirirwa urabimubwira, uyu nguyu ni chéri wanjye, arabizi. Yarabizi nanjye nta kibazo, azi yuko namubwiye yuko mfite inshuti yitwa Eric ibaga mu Bushi, harya ni mu ki ko nibagiwe nyine, mbwira. Mubaze. Chéri, wigenda. Ntabwo. Oya, n'ubundi ntese Chéri, muri saa mubwire. zaba hari mu birori, humura azaba ahari. Chéri, mubwire. Wikirirwa Man, wigora. umva se. Iki se? Izo mikino twe kuba turazikina, man, abantu Izi b'abagabo. mikino ibikini. Izo mikino twe Chéri. Umva se. Chéri, chéri. Chéri. Wigenda. Wigenda. Vaya, wigenda. Ibintu se bibaho? Ibi bintu bibaho? Chéri afite undi.